Buzukuru banjye rero, dore noneho ngeze mu marembera, ubu sinkireba, dore nsigaye nambara n'amadarubindi. Ceceka, mwuzukuru wanjye. Ubu rero ngiye kubakomereza wa mugani wa Nyashya na Baba. Ngaho mumbwire aho ubwashize twari tugeze. Twari tugeze hahandi akinguriye igisimba akagira ubwoba. Akagira ubwoba. Nibyo rwose, ntabwo wibeshye. Nuko ubwo ngubwo Nyashya amajije gukingura, abonye ari igisimba, agira ubwoba cyane, agira ubwoba, umutima uratera cyane. Ariko kubera yuko yari yaramenye ubwenge, yari yamajije guca akenge, atangira gutekereza ikintu cyatuma icyo gisimba kimusohokera aho ngaho. Murabyumva? Ubwo ngubwo rero yari afite utuyuzi. Inzuzi murazizi? Ye, nuko arangije aravuga, abwira cya gisimba ati: "Mbe sogoko, ngo karangire utuyuzi tw'utudegede." Igisimba kirangije kiti: "Turakakudegeda mu nda." Arongera ati: "None se sogoko, ngo karangire utuyuzi tw'ibihaza?" Igisimba kiti: "Yego mukakawa." Nuko agiye gukara, azana urujyo, agiye gukaranga, arangije arakibwira ati: "Rero sogokuru, akayuzi kari butaruke kagwa hanze ni akawe, noneho akari butaruke kagwa mu mbere ni aka musaza wanjye, akari butaruke kagwa munsi y'igitanda ni akanjye." Ati: "Turabyumvikanye?" Igisimba kiti: "Yee." Nuko arakaranga, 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 akayuzi kaba karatarutse kajya hanze. Arangije ati: "Ngaka kayuzi kawe kagiye, sogoko." Cya gisimba kiba gisohotse kigiye gufata ka kayuzi kagiye hanze. Nuko Nyashya ahita avuga ati: "Fata na rutare." Nuko urutare rurafatana, cya gisimba gihera hanze. Nuko Nyashya nawe aguma mu nzu n'ubwoba bwinshi cyane. Nuko rero cya gisimba kigira umujinya kubera yuko wa mwana agicitse. Nuko ubwo ngubwo igihe cyo gutaha cya musaza we Baba kiba kirageze. Murabyumva? Nuko igihe umusaza we arataha ahageze, urabyumva mwuzukuru wanjye? Nuko ahageze aririmba ka karirimbo nk'ibisanzwe ati: "Nyashya y'ababa nyugururira, mwana wa mama nyugururira, nishaka jeje nakanjye nawe, nishagaturo nakanjye nawe, nishagakwavu nakanjye nawe, nishagafundi nakanjye nawe, akanini karimo tuzakagabana." Ubwo Nyashya aba arabyumva, ariko kubera ubwoba bwinshi yanga gukingura, atekereza ko ari cya gisimba kigarutse. Nuko musaza we abona Nyashya yanze gukingura, arongera asubiramo ka karirimbo. Nuko n'ubundi Nyashya yanga gukingura, asubiramo ka karirimbo bwa gatatu, nuko yanga gukingura n'ubundi. Nuko Baba we arivugira ati: "Funguka rutare, Baba yinjire." Nuko urutare rurafatanuka, nuko Baba arinjira. Ageze mu nzu asanga Nyashya mushiki we ubwoba bwamwishe, ari gutitira cyane bihambaye. Murabyumva? Nuko. Nuko yegera mushiki we, aramubaza n'ubwoba bwinshi n'igihunga cyinshi, ati: "Mushiki wanjye, byagenze bite ko mbona udatekanye, ko mbona ufite ubwoba?" Nuko amutekerereza uko byagenze byose. Nuko arangije aramubwira ati: "Rero masaza wanjye, baba ntuzongere kunsiga hano njyenyine." Nuko ubwo baba atunganya ibyo yazanye, kuko mushiki we yari yahuye n'ihungabana. Nuko barabirya. Nuko arangije aramubwira ati: "Rero mu gitondo, musaza wanjye, rero ntabwo ndi bwemere kunsiga hano njyenyine." Nuko ubwo ngubwo bukeye baba ntiyajya ku muhigo. Ubwo cya gisimba nacyo cyari kiri hafi na hafi, kibirabibona yuko musaza we atagiye ku muhigo. Nuko umunsi wa mbere ucaho, ubwo barabwirirwa. Bukeye umunsi wa kabiri nabwo umusaza we yirirwaho, nabwo cya gisimba nticyaza, nabwo barabwirirwa. Ubwo banaburaye kandi. Nuko musaza we n'umujinya ati: "Ubu bwari ubwoba, ni ukubera ko wagize ubwoba. Iyo utagira ubwoba ntabwo ibi byose byari kubaho. Reba tugiye kwicwa n'inzara uyu munsi. Rero ejo mu gitondo ndazinduka njya guhiga, buriya bwari ubwoba." Nuko musaza we afata umwanzuro ajya guhiga. Nuko amajije kujya guhiga, ya masaha aragera, cya gisimba kirijijisha nticyaza. Murumva? Nuko musaza wawe azatahira, arongera aririmba ka karirimbo. Nuko Nyashya abwira urutare ati: "Funguka rutare, baba yinjire." Nuko urutare rurafunguka, baba arinjira, azana umuhigo. Nuko barawutunganya, baratamira. Nuko baba arangije abwira mushiki we ati: "Sinakubwiye ko bwari ubwoba?" Nuko ubwo ngubwo mu gitondo asubira ku muhigo. Nuko cya gihe kigeze n'ubundi cya gisimba kiraza. Murabyumva? Noneho kihageze kirongera, murabyumva, cyamajije gufata ka kajwi ka baba ukuntu aririmba. Nuko kiraririmba kwa kundi kiti: "Nyashya ya baba nyugururira, mwana wa mama nyugururira, nishakajeje nakawe nanjye, nishagaturo nakawe nanjye, nishagakwavu nakawe nanjye, nishagafundi nakawe nanjye, akanini karimo tuzakagabana." Nuko Nyashya abwira urutare ati: "Fatanuka rutare, baba yinjire." Nuko urutare rurafatanuka, nuko hinjira cya gisimba. Noneho agikubise amaso n'ubundi ubwoba buramwica, ariko atekereza ko agiye gukora bimwe yakoze. Nuko aragisuhuza ati: "Uraho sogoko?" Igisimba kiti: "Ndahangaha nyine." Murabyumva? Nuko arangije arongera ati: "None se sogoko, ngo ukarangire utuyuzi tw'ibidegede?" Ati: "Turakakudegeda mu nda." Ati: "None se sogoko, ngo ukarangire utuyuzi tw'ibihaza?" Ati: "Ibyo ngibyo ndabirambiwe." Ati: "Uyu munsi nje kukurya, wadukaranga utadukaranga, ni hahandi ndakurya." Ati: "Ni hahandi ndakurya." Ubwo ngubwo gitangira kumusatira. Noneho ajya kwihisha, ariko nta bundi bwihisho yari afite. Cya gisimba kiramusatira, kiramufata, gitangira kumurya, kiramurya gihaze. Ngo cyari gisigaje akaguru kamwe, kirangije kikamanika ku rusenge. Kirangije ubwo cyari cyahaze nyine, kiryama nka hariya, kiraryama nyine. Ubwo cyacitse intege kubera guhaga. Noneho aho umusaza we azatahukira, nuko araza aririmba ka karirimbo. Nuko. Mushiki we yanga gukingura, arongera aririmba ka karirimbo, n'ubundi mushiki we yanga gukingura. Ngira ngo murabizi, ntabwo yangaga gukingura, ahubwo igisimba cyari cyamuriye. Nuko ubwo ngubwo bababwira rwa rutare ati fatanuka rutare, baba yinjire. Nuko urutare rurafatanuka, nuko baba arinjira. Akigera mu nzu akubitwa n'inkuba, umutima uramusimbuka. Noneho ahamagara mushiki we, reka da. Arebye imbere ye abona umuvu w'amaraso, arebye ku ruhande abona cya gisimba kiraharyamye. Ati nta kabuza mushiki wanjye cyamuriye. Arebye gutya abona akaguru ka mushiki we karamanitse hejuru ku rusenge. N'umujinya mwinshi yataka cya gisimba, kuko nticyashoboraga kwiyegura kubera guhaga. Aracyataka n'icumu, agiye kugitera mu rwano. Kiti buretse nkubwire. Ati urambwira iki? Kiti kirangije kiramubwira kiti etema iki gikumwe ukuremo sogokuru wanyu nariye, uteme n'aka ngaka kamukubita rukoko, ukuremo nyogokuru wanyu nariye. Ati uteme n'iyi ngiyi musumba zose, urakuramo papa wanyu nariye. Ati uteme n'aka ngaka mukuru wa meme, ukuremo mama wanyu nariye. Nuko uteme n'aka ngaka ka meme, ukuremo mushiki wawe nari majije kurya. Nuko byose byose atema igikumwe akuramo sekuru, atema n'iyi mukubita rukoko akuramo nyirakuru, atema n'iyi musumba zose akuramo papa we, atema n'iyi ngiyi mukuru wa meme akuramo nyina. Nuko atema n'iyi meme akuramo mushiki we. Nuko bose amajije kubashyira hariya, cya gisimba aba arihanukiriye, abagikubise icumu mu rwano, maze kirana abarakisha. Murabyumva? Nuko umuryango urongera urahura, ahobera na sekuru na nyirakuru n'ababyeyi be na mushiki we. Sinjye wahera, hahera umugani. Ni mwiza muzukuru wanjye. Yo, akuzukuru kanjye kasinziriye rwose kubera kumviriza umugani. Naho ubutaha rero mu wundi mugani. Noneho uyu munsi simurangije neza. Naho ubutaha rero mu wundi mugani. Imana ibarinde buzukuru banjye, kandi mukore mujye ejuru.